Reka nkomeze kukwifuriza kugira impagarike n'ubugingo ukomeje kuntiza amatwi. Ngarutse n'ubundi ndi umusizi Umuhoza Solange. Uyu ni wa mwanya tuganira, tugasoma, tugacukumbura ndetse tukarebera hamwe ubushakashatsi bugiye butandukanye bwagiye bukorwa n'abantu batandukanye. Nkomeze kugushimira wowe ukomeje kuntiza amatwi kugira ngo nkubwire kandi ukomeze kwibuka gukora kuri iyo nzogera, ukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byose nzajya nkuha ujye ubasha kubibona bitakugoye. Uyu munsi wa none tugiye kuganira umwuka n'umuyaga icyo ari cyo, ndetse kandi tunarebe inkomoko yabyo, turebe n'amoko abigize. Iyo ujugunye urupapuro cyangwa ikibabi hejuru y'itara ryaka, urumuri rwayo ruranyeganyega. Hari ubwo tubona amababi y'ibiti bihungabana, iyo inkono kandi iri ku ziko imaze gushyuha cyane, ubona ishaka guta igipfundikizo cyayo iyo kitaremereye. Iyo twitegereje mu kirere, kenshi tubona ibicu bizerera hejuru yacu. Ibyo byose biterwa n'uko hari umwuka. Umwuka uri ukubiri. Hari umwuka ushyushye, hari n'umwuka ukonje. Umwuka ushyushye uharanira kuzamuka nk'uko tubibona mu nkono imaze gushyuha. Naho umwuka ukonje wo ugaharanira kujya aho ushyushye uvuye. Iryo bisikana ry'umwuka, ushyushye n'ukonje, niryo ribyara umuyaga. Umuyaga urahuha, urahuhera, urahuhuma, uhungabanya ibiti, urirukanka, urandurukana amababi n'umukungugu. Amoko yawo ni menshi ariko ay'ingenzi ni aya, ariyo tugiye kuganiraho muri aka kanya turi bugende tugarukaho, mbasobanurira aho agiye atandukaniye. Ubwoko bwa mbere turabona agashurushuru, ishuheri, serwakira, inkubi na ruhuhuma. Reka nkomeze kugusaba gukanda kuri iyo nzogera kugira ngo utazigera ucikanwa n'iki kiganiro, ko ni ikiganiro kiryoshye kandi gifite byinshi kizajya kigenda kigisha abantu batandukanye hirya no hino. Reka duhere ku bwoko bwa mbere ariko ari bwo twise agashurushuru. Agashurushuru ni umuyaga uza utazi aho uturutse, ntukwire hose, ugasa n'uboneje inzira imwe. Uzana umurego ariko ugahita vuba. Ni wa muyaga mubona wikaraga ku mbuga ukayora umukungugu n'amababi, byagera ku muntu bigasa n'ibimwikaragiraho. Ubwoko bundi turasanga, ubwo bwoko turabusanga ahangaha nibwo twita ishuheri. Ni umuyaga uhuhana umutuzo, ugasa n'uvugiriza cyangwa uvuza ubuhuha mu biti. Akabeho kawo wumva gacengera mu mubiri. Ubundi bwoko turaza kubona ubwoko bwitwa serwakira. Akaba ari umuyaga mubi uzana inkubi nyinshi, ugahitana ibyo usanze mu nzira yawo. Rimwe na rimwe ugasambura amazu cyangwa ukayasenya. Uwo muyaga ntumara igihe kirekire. Ubundi bwoko turaza kubona ubwoko bwitwa inkubi. Ni umuyaga ufite amakare n'ubukana bwinshi nka serwakira. Nyamara ariko nayo ntiyoroshye. Niyo mubona igusha ibitoki, igahwanyuza amashami y'ibiti, ikagusha amasaka, ikayararika mu murima. Iyo nkubi ntigira igihe, ishobora kuza igihe cyose cy'umwaka ariko ntikunda kuza ku mpeshyi. Ubundi bwoko bwa nyuma turi buze kubona ni ruhuhuma. Ni umuyaga mwinshi kandi mubi cyane, uvuga nk'uhuma, ni nawo ukura iryo zina. Ruhuhuma ikunda kuza ku muhindo, ikagusha ibitoke, ikararika. Ruhuhuma ntitererwa inzego cyangwa ngo izirikirwe ibitoki cyangwa ibindi. Irabanza ikabiburabuza, ikabikoza hirya no hino. Uwo muyaga ntabwo ari mwiza. Ruhuhuma niwo muyaga ukomeye umara igihe kirekire uhuha. Burya rero umwuka cyangwa umuyaga ntibigira ibara, ntibigira n'impumuro kandi ntibifatika. Ntibishobora kubona umuyaga kandi nta n'umuntu wawubona, ahubwo tubona ibyo ugurukanye cyangwa ibyo uhungabanya. Umuyaga mwiza ufitiye abantu n'ibintu akamaro. Burya usimbuza umwuka mubi mwiza, utuma ibicu bikoranira mu cyoko imvura ikagwa. Ikindi kandi hari n'amato atwarwa n'umuyaga. Unakoreshwa mu bintu byinshi nko mu mashini, mu maduka n'ahandi. Umwuka utabayeho n'ibinyabuzima ntibyabaho. Reka nkomeze kugushimira wakomeje kubana nanjye, nkubwira nti ikiganiro cyacu nakagaruka, kandi nkikomeza kubasaba ngo mukore kuri iyo nzogera, kuko niyo nkunga ikomeye muri bube munteye kugira dukomezanye kandi hatazagira ucikanwa. Reka mbabwire rero ngo nta gakondo nta nkomoko, njyewe twakomeje kubana muri iki kiganiro kuva ku ntangiriro kugera ku musozo wacyo, ndacyari umusizi Umuhoza Solange. Ciao ciao.